Ngayo nguko, Sipiro yabashije kuba yakora iyi modoka cyangwa se bisi, biragenda ute? Nk'aya basi ni nyuma y'uko abenshi mwabonye imodoka cyangwa se amamoto ya Sipiro, mukagenda muvuga ati: "Se bimeze bite? Sipiro ziteza impanuka, Sipiro ntizigira feri," n'ibindi byinshi bigenda bisebya Sipiro. Ariko nk'uko uruganda rwa Sipiro rwabashije kuba rwashyira hanze itangazo, rwabashije kuba ruvuga ati: "Nk'uko twiyemeje kubagezaho ibintu byiza kandi bimeze neza," ati: "Niyo mpamvu twabitekerejeho tukavuga ati reka tubasohorere bisi za Sipiro zitwara abagenzi." Ubu rero tuvugana babashije kuba bazikora, uretse ko wenda bari gutesitinga bamenye ngo wenda bimeze bite, Sipiro ya bisi imeze neza cyangwa se imeze ute. Babashije kuba rero bazikora bavuga ati: "Izi zizadufasha mu gutwara abagenzi." Ariko se nkibaza ati: "Dore ko Sipiro yabaye ikimenya bose hano mu Rwanda, yabashije kuba yakamamara ku nkuru mbi," bavuga ati: "Se ibi bintu bibaho?" Ati: "Sipiro iteza impanuka," ati: "Sipiro ntufata feri ngo byemere iyo uri ku muvuduko mwinshi." Twakibaza duti: "Se ubu ko bazanye bisi biraza kumera ute?" Cyangwa se ubwo bashizemo izi bisi impanuka ziraza kuba zakiyongera? Ariko nk'uko uruganda rwa Sipiro cyangwa se umukozi uhagarariye uruganda rwa Sipiro yabashije kuba yatangaza ko nta kintu na kimwe kigomba kuba cyahaba kuri Sipiro. Agenda avuga ati: "Sipiro ni ikinyabiziga cyiza kandi kidateza impanuka habe namba." Ariko biragoye ko ushobora kuba wakumvisha umuntu ko Sipiro ari ikintu cyiza, dore ko abenshi bisetinze mu mitwe yabo ko Sipiro ariyo iteza impanuka gusa, kandi usanga ibinyabiziga byose muri rusange nta kitaguteza impanuka wagitwaye nabi, dore ko Sipiro yashyizemo abaterankunga bagiye batandukanye, dore ko na IShowSpeed nawe bari babashije kuba bamenamo ifungo, yabashije kuba yakamamariza Sipiro. Mwarabibonye ko mu gitaramo cya Davido Sipiro nayo yari ihabaye, yarayamamarije, dore ko Sipiro ifite yashoye imari igenda ivuga ati: "Tuzamamaza Sipiro hirya no hino." Sipiro bavuga ko bagomba gukomeza gukora cyane kugeza ku rwego rwa Afurika rwose ruze rukoresha Sipiro, dore ko Sipiro ntaco itwaye, ahubwo abantu ni twebwe tubigiraho ikibazo, kandi Sipiro bavuze ko ari ikinyabiziga cyiza, uvuga ati: "Ndashyiramo batiri, nishiramo umuriro nshiremo indi," dore ko bashaka kugira ngo bakwirakwize mu gihugu hose, bongere amaburanshi abaho amabatiri, bityo rero Sipiro zikomeze kuba zakwirakwiza hose no mu ntara bigende bigeramo. Rero nshuti twakomeje kubona muri iki kiganiro, nkwibutsa ko nimba utarakora subscribe yikoreye kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bize bibageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Cyawe cyawe.